nabwiye ko iteka nzahora mbazanira utuntu dushyashya buri gihe, twa tuntu tw'ubwenge. Uwo munsi nabazaniye bya bintu ujya ubona kenshi abantu bo hanze bakora nawe ugashaka kubyigana bikakunanira, ariko uno munsi nabibazaniye. Benshi bambaza ati ni gute wakora nk'ivideo ubona muri screen yawe. Guys, urayibona rero ino video, umuntu tugiye kwigira hamwe ukuntu ushobora kwikorera iyi video ukoresheje kandi telefoni yawe. Okay, bino bintu byose mu bisanzwe ugiye kubikuramo ubundi utangire bundi bushyashya. Kadukurikire kugeza ikiganiro Idi Amin, uno yicana akaba ari Waruzi Nibi Official. Tugiye kwigira hamwe kano kanya icyo uzakora na mbere ugomba kuba ufite iyo bita CapCut muri telefoni yawe, uko niyo dukoresha iyi video yacu tugiye gukora kano kanya. Niba uyifite cyangwa utayifite uzajya kuri Play Store udownloading CapCut, nangiza uyinstall muri telefoni yawe. Uno kano kanya tugiye gutangira, uzajya kuri Chrome yawe, urangiza ugasubira inyuma byose. Murakoza kuri Chrome yawe uzazanuza muri search, usanga usashingira ibintu bigiye bitandukanye, wandikemo ati fire give, gutya ubona byanditse hano hasi. Urabibona uno byanditse, nawe niko ugomba byandika gutya ubibona kuri screen yawe. Rero numara kubyandika gutya uzakora research cyangwa uzasacinga nyine uko usanzwe usacinga gutya, wangiza babona ko bazaguha imiriro igiye itandukanye bitewe na film ushaka gukora cyangwa uko ugiye kwagitinga bitewe na video yawe. Uzazamo utu tuntu twose ushakemo umuriro bitewe na video ugiye gukora, ubona ko ari utuntu tw'uturo turi kugenda tuzamuka, ndetse unaremo nyine video ubona ko irazi kwagitingana na ya movie yawe ugiye gukina cyangwa na cya kintu ushaka uzakwerekana. Urugero twereka dukoreshe wenda nka kano, haza tukakandeho gutya tugafataho itazana akantu se download, urangiza ukanda nutse download video, urangiza ya video yawe urategeza gatoya, hano sona ko watubwiye ko yageze kuri telefoni, turangiza dusubira inyuma noneho